umeze neza? Yego ndashimana. Tugize amahirwe yo kukwakira muri studio za Ibyishimo TV. Watangira wibwira abantu bagukunda kandi bagukurikira. Amarira, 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 tuzayahozwa. Amazina ni Heroziki. Amarira tuzayahozwa, niyibeshaho, bishatse gusobanura iki? Tuzayahozwa, kuko birumvikana na amarira, n'ibihe umuntu aba aciyemo by'intambara n'iki, ariko nyuma y'ibyo bihe, banki hari ugutabarwa. So niyibeshaho nanone biraza bigaruka kuri iyo amarira n'ibiki ubuzima umuntu aba arimo bwose ni Imana. Yego. Ubundi umuntu nkaziki uyu munsi hari abantu bakubona haba kuri screen social media, ufite imyaka ingahe? Ese umaze igihe kingana iki ukora umurimo w'Imana? Ziki imyaka ni 22. Umurimo w'Imana ni igihe kinini, kuko natangiye kuririmba muri korali z'abana ndi umwana. So ibintu bya kariyeri byo mbitangiye uno mwaka. Yego. Usengera hehe? Utuye he? Ubu ndi kubarizwa muri Restoration Kabuga, ni naho ntoye. Tugaruke ku bijyanye n'impano yo kuririmba. Umuntu wese aba afite abantu yigiraho cyangwa banafata nk'icyitegererezo, cyangwa abo twakwita abantu bamufasha mu byo rugendo. Wowe tubwire nk'abantu bane wumva ujya wigiraho gukora uyu murimo. Abantu bane nigiraho, uwa mbere ndamukunda ni Gabi Kamanzi, uwa kabiri Eme w'Imana, wa gatatu ni na Israeli Mbonye inakora ni sawa, wakanirishari ngendayo. Kubera iki Israeli Mbonye? Israeli Mbonye ikintu umukundira ni indirimbo ze zirimo ubutumwa bwiza. Aramutse akubwiye ati dukora n'indirimbo, wabyakira ute? Kuze ni ibintu bishimishije, nabyishimira ko. Dukomeze tuganira. Mu minsi ishize duherutse kubona ifoto, navuga yuko ari nk'urufunguzo rwacanye imodoka y'urukundo rwawe n'umusore mukundana mu rugendo rw'abanyarwanda cyangwa rwa showbiz muri gospel mu Rwanda. Iriya foto uriya muntu uriho ni wowe cyangwa n'undi muntu? Umuntu uriho ni njyewe. Yagiye hanze ite? Uburyo ifoto yagiyemo hanze ntago mbuzi, so uko mwayibonye rero niko nayibonye. None se ko hari abavuga yuko ishobora kuba yarashyizwe hanze, nawe byaba ari byo? Okay, mu itangazamakuru sinjye, ariko kuba yarageze hanze byo byose yavuye kuri status yanjye. Uyishyira hanze, gerageza usubire mu buzima warimo icyo gihe. Kenshi nk'umuntu hari igihe ajya mu bibazo agaturika akarira, cyangwa akajya areba agafata akamwenyura. Sa naho usubira muri ibyo bihe, ku buryo n'umuntu utaruhari utaruzi ibyayo ugerageza kumwumvisha karukuruzi karimo kagukurura, kugira ngo ubashe kubwira abantu ati sheri jya ureba muri kamera ibyo bintu. Ese ubundi sheri wawe ku kintu kijyanye no kureba muri kamera biramugora? Ikintu cyo nabonye akenshi ku mafoto yenda yandi asanzwe nayo twifotoza, sinzi nimba atinya kamera, simbizi, gusa ntabwo akunda kwifotoza areba muri kamera. Gushyira ifoto ku rubuga kuba narayishyizeho ni nk'uko nashyiraho n'izindi zose. Izindi wigeze ushyiraho wenda twakwita zose, waduha nk'ingero? Ese ni izawe? Ese ni iza Israeli Mbonye umuhanzi ukunda na Eme na Gabi, cyangwa muri rusange ni we wari ubonye ko atinya kamera, uravuga ati ariko byaba byiza ndamutse naneretse na ba bantu wenda bashobora kuba banyirukaho nkaba mbahaye gasopo? No, ifoto nari nshyizeho ntabwo ari ukuvuga ngo wenda hari izindi zijyaho n'ikikwa n'izindi nagiye nshyiraho zanjye nawe. Kuba narashyizeho ijambo ngo jya ureba muri kamera nyine nuko ifotora bigaragaza deja ko atarebaga muri kamera, niyo mpamvu nashyize iyo komenti.
hari abantu benshi bakunda gutangaza amafoto kuri social media batanga ubutumwa. Surtout hari nk'igihe abavuga ati uyu mukobwa cyangwa uyu musore ubivuga akavuga ati abakobwa bamereye nabi reka mbabwire wowe banditse cyangwa umukobwa akavuga ati abasore bakomeje kunyibeshyaho niki. We ninde muntu waba warahagira message? Namuru nahaga message kuko siyo foto ya mbere abantu basanzwe n'undi babibona inshuti zanjye ziramuzi n'inshuti ziwe ziranze so nta message nyine naje donc ni foto nyine bisanzwe. Yego, iyo umuntu atangiye kumenywa n'inshuti z'undi biba bisobanuye ko ashobora kuba ashize igihe kirekire. Mwebwe mumaze igihe kingana iki muri mu munyenga w'urukundo? Igihe tumaranye si gito na nubwo ari kinini. No, bisa nyine wabate ko si gito sina kinini. Ubushize ubwo twaganiraga n'umwe muri mwe yatubwiye ko umwaka ushobora kuba urimo ugereranyije koko byaba ari ukuri? Ishaka ubu narenga. Ushaka kuba urenga. Tugaruke iriya foto yafotorewe. Ifoto ni igisenyi ku mazi. Mwari mwagiye ku mazi? Mwari mufiteyo ibirori, mwamazeyo iminsi ingahe? Ese ni iki cyakushimishije cyane kuba uri kumwe na shere wawe ku mazi? Nta birori byari biriyo, ni ugusohoka bisanzwe. Kunshimisha of course iyo turi kumwe barumva bishimishije. Waba ufite gahunda yo kuzasezeranira muri ADPR? Ibyo ni ibyemezo by'urukundo. Icyemezo cy'urukundo? Urukundo ruramutse rukwemeje yuko mujya muri ADPR wajyayo? Cyane. Ni uwuhe butumwa uha abandi bakobwa bakundana bakorera Imana bakabihisha? Ikintu cya mbere ni ukunda umuntu ba proud yiwe. Numva biragoye ko urukundo nyakuri rwihishira, simbizi nimba binabaho. Akenshi umuntu uhisha urukundo ntekereza ko barimo izindi mpamvu zitari nziza. Umuntu ubikora ntabwo nemeranya nawe kurwanya n'urukundo nyakuri. Ubwo ukamusaba iki? Icyo musaba icya mbere ni ukugira amahitamo meza, ikindi amahitamo yamara kugaragara akaba proud y'ibintu arimo. Yego. Ababyeyi bawe babonye iriya foto, inkuru zisohotse barazibonye? Barabibonye. Bakubwira ngo iki? Tunyuriremo umuntu wa mbere wenda waba yaragize reaction, amagambo mwaganiriye tubwire. Umuntu wa mbere wayibonye ni umutonto wanjye niwe wabinyeretse, ariko nyine nshaka kumbwira ko ntabizi. Nawe ntiyabizaho cyane, ariko nari nzi ko kuba byageze kuri tonto deja na mama byamugezeho. Na mama nyine arabimenya, ariko yamenye umunsi undi munsi ukurikiyeho. Nk'umubyeyi hari ibintu atabamenyereye nko kumbona mu itangazamakuru bwa mbere, urumva bigomba kumuvuna. Ariko nanone iyo ari umuntu wumva uramwicaza ukamuganiriza akabyumva. Tubwire ibintu bitatu wakundiye Steven. Ibintu bitatu nakundiye Steve, icya mbere icya mbere ni impano y'Imana imurimo, icya kabiri intambwe yateye kungira icyizere mu bakobwa bose yari azi abahura nabo akemera kunkunda, icya gatatu uburyo abanamo n'abantu. Tugeze mu gihe urukundo watubwiye ruguhaye icyemezo cy'uko ushobora kubana na Steven, ni iki kintu wumva uzanezererwa umunsi muzaba mukoze ubukwe? Ikintu cya mbere kizanshimisha no kubona njye nawe nyine tubaye umwe. Hanyuma? Nyuma y'ibyo nyine ngo n'ibiti byose bizakomeza bishimisha. Tuvuge ugiye kubyara umwana wawe na Steven, mwari mukeneye umwana w'umuhungu ubyaye umukobwa, uzabyakira ute? Oya, aho ngaho rukamemo. Ntekereza ko abantu bakijijwe ntibatekereza gutyo, kuko Imana niyo itanga kandi itanga uko ishatse bitewe n'inyungu zayo. Nsaba kuba rero byagenda uko nguko, ibyo ni ibintu bikwiye no kwishimirwa. Hari impamvu uwo mwana abaje?
Tubashyikirize message ikomeye isobanuye ku kijyanye no guhitamo umwana mubyara, yaba umukobwa yaba umuhungu, mwakira impano y'Imana. Tuzongera gusubira ubutaha. Murakoze.